Yanjye yose yuzuye wowe gusa, ibyishimo bindi kure udahari. Nibera mu isi y'inzozi turi kumwe, niyo sinziriye sinifuza gukanguka mva mu nzozi sajya nawe. Babarira, ntuzansiga njyenyine. So guys, amazina yanjye yitwa Se Divine, mfite performance kuri 23 z'ukwa gatanu 2025. Nkaba nabashishikarizaga kuzaza mukareba performance yanjye ku nshuro ya mbere nzaba ngiye kuyikora, mukamba hafi nkabikora neza. Kwinjira amafaranga nyine ni 1000 muri VVIP, 500 ni muri VIP. Murakoze kuza kwangiza.